Uzi ko Imana itari gukora. Wibaje ku masezerano, ubona ko Imana itagikora, uratangira uca imanza. Ariko uyu munsi mwihagararire gusa, mwirebere agakiza Uwiteka ari bubazanire. Yesu akuzaniye agakiza mu ndambara wari urimo, mu bibazo wari urimo, nk'ifarashi n'uwo yari ihetse yamaze kubiroha mu nyanja. Haleluya! Yesu agutabare, Yesu akuvugire hahandi byari bikomeye, hahandi byari bigoye. Yesu afite ubusobanuro uyu munsi wa none. Yesu aravuze ngo garuka mu nzira. Duhuje mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha, Imana ibashigikire, Imana ibambike imbaraga muri uru rugendo murimo, mu bihe bitoroshe, mu bihe bigoranye. Amazina ni Twakizimana Bosco. Muri uyu mwanya tugiye kuganira ku ijambo, kandi iri jambo rikubake, rivuga ngo ifarashi n'uwo yari ihetse yabiroshe mu nyanja. Ari ibikugarije bishaka kukumira, ari ibikugarije bishaka kugusubiza hasi, bishaka gufata iterambere ryawe ryongere risubire hasi, ari ibiri kukurwanya bishaka kugusubiza hasi. Doho Yesu ashaka kuvugana nawe, Yesu ashaka kugarura ubuzima bwawe aho byari byagucanze, aho byari byagukomeranye. Yesu aje kugarura ubuzima bwawe, Yesu aje kubihindura. Haleluya! Yesu aje guhindura ubuzima bwawe, inzira utakegaga. Yesu aje guhindura inzira, Yesu aje guca inzira ahantu itari iri. Muri uyu mwanya, muri aya masaha, muri aya mashengesho, Yesu aje gukora. Uzi ko Imana itari gukora. Wibaje ku masezerano, ubona ko Imana itagikora, uratangira uca imanza. Ariko uyu munsi turiza Uwiteka, uzi imbere y'Imana. Yesu aza asobanura ibyanze gusobanuka, bya bindi byaba bisa nkaho bigucanze. Imana igukoreye igitangaza, wambukira ahantu humutse, wirebera agakiza Uwiteka ari bukuzanire uyu munsi, wihagararire. Haleluya! Yesu akugirire neza, Yesu agutabare. Munyamashengesho wari ugusenga, udukurikiye uyu munsi, Yesu ari kuvugana nawe ngo witinya, wikuka umutima, wihangayika, kuko Yesu ari kumwe nawe. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndumva imbaraga z'Imana zigiye kongera kukugarukaho bundi bushasha. Bya bindi byaba bisa nkaho bigucanze, hahandi wari ukona ukabona nta nzira, Yesu aje kuguha inzira, Yesu aje kuguha ubusobanuro. Ndetse mu ndambaro urimo uri kurwana muri iyi minsi, harimo ikibazo kikugoye, ndetse ukagambirira kwiyahura. Ariko Yesu aravuze ngo Yesu agukuyeho uyu mudayimoni, ngo ifarashi n'uwo yari ihetse yabiroshe mu nyanja. Ifarashi n'uwo yari ihetse, aleluya! Iyi farashi yari ihetse Farawo wari uje kuguhiganya, yari ihetse Farawo wari uje kukunyaga. Ariko uyu munsi ngo ifarashi n'uwo yari ihetse yabiroshe mu nyanja. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riboneka mu Kuva 14, umurongo wa 13. Maze Mose asubiza abantu ati: mwitinya, mwihagararire gusa, murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire. Nawe munyamashengesho waje gusenga udukurikiye, turi muri aya materaniro, ijambo ravuze ngo mwihagararire gusa, mwirebere agakiza Uwiteka ari bubazanire. Yesu akuzaniye agakiza mu ndambara wari urimo, mu bibazo wari urimo, nk'ifarashi n'uwo yari ihetse yamaze kubiroha mu nyanja. Haleluya! Yesu agutabare, Yesu akuvugire hahandi byari bikomeye, hahandi byari bigoye. Yesu afite ubusobanuro uyu munsi wa none. Yesu aravuze ngo garuka mu nzira, garuka, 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 mugabo, mugore, munyamashengesho, ongera ugaruke mu nzira, witinya, icecekere, urebe agakiza Uwiteka ari bukuzanire uyu munsi. Imana ikwambika imbaraga, Imana igukomereza amaboko, Imana ihiga ibyaguhiga mu izina rya Yesu. Niba uri kumva ari aho Imana igukuye, niba uri kumva ari ubusobanuro Imana iguhaye, nshaka kugira ngo wumve aya magambo. Utege uhora mu rujirashiro, utege uhora uri gusenga ngo: "Mana, waranyibagiwe." Ntabwo Imana yakwibagiwe, oya. Witinya, wicecekere, urebe agakiza Uwiteka ari bukuzanire uyu munsi. Imana ikurengere, Imana igutabare. Tugiye gufatanya gusenga, ariko ngo mu gihe cyo gusenga, iyo umuntu yaje gusenga aba yaje kuganira n'Imana. Iyo umuntu yaje gusenga, haleluya, aba yaje kuganira n'Imana, ndetse n'icyifuzo cyazanye Imana ikamusubiza. Imana yiteguye kugusubiza muri aya masaha hafi ziri kujya gushyika saa 9. Yesu aje kugusubiza muri aya mashengesho. Yesu aje kugutabara. Yesu aje kumanura amatangazo bwari gamanitswe ku buzima bwawe. Nubwo urugo rwawe baba bagiye kuruteza, munyamashengesho uri gusenga, urugo rwawe bagiye kuruteza, ntabwo bagiye kuruteza. Yesu aruhagazeho, Yesu arakurengeye, Yesu aragutabaye, Yesu akwambitse imbaraga mu izina rya Yesu, amen. Imana ibaha umugisha. Tugiye gusenga. Mana yacu, turagushimye, turaguhimbaje, uri umukozi w'umuhanga. Mana, dusengeye ubwoko bwawe, abadukurikiye, abari hirya no hino, abari mu Rwanda, abari muri Kenya, abari muri Amerika, abari muri Zambia, bose turabasengeye kugira ngo ubambike imbaraga zawe, ubuntu bwawe bubagote, ubushake bwawe bwongeye bubagarukeho uyu munsi wa none. Byashoboka ko yaba ari kurira, bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Murengera, umutabare kandi umwambike imbaraga. Ni mu izina rya Yesu, amen.